Kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro nk'ibisanzwe, njye uhagaze hano kuri kamera ni Tano. Uno munsi bafitiye abatumirwa ikiganiro nabonye twararyohewe, tuba tugomba kongera tukongera tugatumira abatumirwa, tukongera tukaganira nk'ibisanzwe nyine. Uno munsi abatumirwa nta byahindutse birenze. Abatumirwa ni babandi basanzwe nk'ubushize uko duheruka kuganira. Nababwira bagatambuka muri studio niba atari bya bindi byabo batakarenze. Salamu Rutano. Kaze muri studio. Kabisa si bibi yawe kabisa twayigezemo nta kibazo. Hakuno mugabo mugabo. Esa umenya kabisa no usigara ukora mu bintu by'imideri ukuntu ndabona sinzi ibintu burimo. Reka jewe karambitsi ntago mba noroshye. Ibintu by'imideri ajya uvuze imideri. Imideri. Ibintu by'imideri. Umve ngo rwose mba nateguye nariko. Kabisa. Abona ukuntu mba nambaye se? Shamba nabibonye kabisa. None wowe. Meze bite wowe? Amakuru ni fresh sana. Amakuru ni fresh. Banzwemo ingofero ariko n'abadukurikiranye babanze bakureba kwibuka. Bubahwe bose. Ubaye nk'umuntu w'umuhanzi mushyashya. Banze uvuga bari kwara muri kamera. Nyine bubahwe sibyo? Nyine nk'umuntu ariko si umusazi wanjye yasaye kunywa jibu nonaha uretse mande mvuge no kuvuga ngo bari abantu bose bubahwe pe sibyo? Nanjye ndashima Imana nk'umuhanzi mushyashya wa hip hop mu Rwanda sibyo? None Satira tutunyurizaho hariya n'abadukurikiranye babone ko ibintu ari umuriro hano muri studio none aha nk'urugoma rwanye mpereko ngiye kuzasohora ejo bundi. Oya ntago ari urugoma nyeneye nyeneye akantu k'agakorasi k'Imana gake yo aho kandi ukaturirimbira rwose ureba hano muri kamera aho Yesu ashime. Oh urabivuze n'umwuka numva urimo uramfata. Yo no kuvuga ngo rero Mana rwose ndi ikibondo cyawe uri kumbona nazanye n'ibondo. Mana rwose ibintu kubera we yo. Mana rwose turagushimye. Ako karahagije. None wowe karambitse. Yola. Ngiye ni nabaranze. Ni neza. Abari nta mikino rwose nta bintu byarenge. Ubwo uherutse hano uherutse mbona byabaye byinshi uko. Buri ni ukuvuga ngo bitewe n'amafaranga. Iyi ni inyama ya buri munsi. Ntabona uko ijigo rya doha akaboko wagira ngo nerura riteri buri gitondo. Iyi ni inyama rwose. Izo ni inyama. Burya niyo ni muri biriya bintu byanjye by'umuziki nanone. Ndushaho kugenda amererwa neza. Karambitse ugiye kutunyuriza akantu rero hari imbere. Akantu k'akaririmbo. Akimana se cyangwa itonde mbanze nibuke hari ubutumwa abagiye bohereza ubutumwa. Abantu bagiye bohereza ubutumwa. Bagiye akenshi bakunze kuvuga iti ufite ijwi ryiza ngo ryaririmba ngo mu bintu bijyanye na afro n'injyana ya afro nyine n'iki n'iki. Watunyurizaho ubundi njyewe baranzi cyane rwose sibyo? Kabanze nkuri agapfukamunwa neza. Njye bitewe nuko na corona itagifata ku minwa njye nipfuka mfite agapfuka jisho. Muri urwo nk'umuturuzo akaririmbo kamwe akantu k'akaranibi. Hey Papa Payuji over G he ndaneza ngo karambitse. Hari umunsi umwe nateze kuzibagirwa, umunsi waje umwana wanjye be. Ubundi njye ntago njya ndenza ko ngaho bagira ngo mbatwike muri studio hahiye ariko muri studio ndabona hahiye kabisa. Uno mugabo duhagaze imbere agiye kubanza anyuze akantu ku buryo abadukurikiranye babona ko biri fresh sana birimo biraza. Birimo biraza kabisa. Akantu bwoko ki ngiye utuntu twinshi cyane. Sasa ubu ngaha ngaha ukuntu nabatumiye ndabona muri guseka kandi aha ngaha ndabona mundi mugomba kuba mumeze gutya. Yatadushimanye kubera ko ibintu mugiye gukora aha ngaha mwageze hano imbere ya kamera ntago mwahava n'abadukurikiranye babyumve waba uritaye fresh sana. Urumva waba uritaye kabisa. Ari iminywere ugiye sasa umwe muri mwebwe agiye kujya ahitira mu ndi. Urashaka kakina gaki hano muri studio ku buryo ewana abantu nawe yiga kantu nyine ubona kari gashobora umva gakomeye bya danje nareba nawe karamusebye imbere y'abantu gashobora kumuzonga kabisa gashobora kumuzonga. Buriya ngiye rero buri bwo ngiye umuhitiyemo gukina gaki ngiye nk'umuntu w'umusifurosifu niba ajya bavuga umusifurosifu. Avuga umusefarofisi. Rega bitewe no kumara maze iminsi mu mahanga, rega mvuye Dubai, ntago ikinyarwanda ndakimenya. Hari ikintu bita ngo ni umusifurisifu, umuseferesefu, Sportif. Umutoporosifu. Noneho ngewe nk'akantu navuga yabakinira satira, sibyo? Ukuntu mbibona numva hari wenda yadukinira komedi avuga mu Gihinde. Okay, sawa neza cyane. Ugiye kuvuga Igihinde hano abadukurikiranye bibarenge. Ngewe tampuri Igihinde. Ngewe ngiye kubabwira ukuntu mwashobora guseka mu Gihinde, agaseka mu Cyongereza, no mu Giswahili, no mu Cyarabu. Neza cyane. Okay, tugiye gutangira neza, sibyo? Ejo bimetse tukariya India. Numva nyine utangiye guseka. Gaceceka. Aho ngaho urabeshya. Uwo ngaba ari umuhinde se. Uwo nguwo. Abo ngo wari umuhinde wahaze. Umuhinde washonje. Washonje? Usanga nuko nguko nyine. Tukaza twamukiye muri Amerika. Useka mu Cyongereza. Hafi aho ngaho. Bagahita bajya mu Cyarabu. Urumva? Niki niki. Bakaba baje mu Rwanda. Bari mu Rwanda baseka neza bitonze. Nari meze umwuka. None wowe sasa rero umugabo amaze ako ntago nyuzwe. Oya ntago nanyuzwe rwose. Ubu ngubu nagutumije hano muri studio kugira ngo mubashe kuba mwatwika hasi kabisa. Ariko ibyo bintu mubwiye ntago nyuzwe. Tubanza tubwireho Igihinde nk'amagambo angahe? Amagambo yo mu Gihinde rero sigengewe nzi. Urumva? Yereka abayicanyi. No kuvuga ngo ya bintu byashekeje. Abagabo bari bicanyi hano muri studio. No kuvuga ngo amagambo mu Gihinde metse kwaniga, sibyo? Cyo ni Igihinde ubu ngubu. Mugabo aratwemeze ko bihinze. Karambitse. Wowe sasa rero bagiye kugutwika. Kumuhitiramo. Ugiye kumuhitiramo none. Ko bikomeye cyane. Karambitse urashaka ko akina kuyiherora. Karambitse rero nk'umusitari tuziranye mu Rwanda, sibyo? Yazengurutse ibihugu byinshi cyane. Natwereke byibuze ukuntu umwarabu arira. Cyangwa ari ikintu nyetse abadukurikirana nabo babyumva. Ngenyetse yuko ibintu mwaje hano muri studio mwabivuganye. Ninde ababwiye yuko muri mwebwe harimo umupfumu ku buryo mubikomenikanaho ukamuha rore ari burire ntawe umureba ku maso. Oya biri arabiguramo. Oya abankurikiranye ara rwose. Ubundi mu bigaragara njyewe. Uku nkuko niko navuye Dubai ndera. Urubwo uru n'urugamba rega runini nadwanye. Ariko njye ntago nyankunda kuvuga ikintu cy'ikinyarwanda kubera ko ntago nabibashya. Muhitiremo ikintu agomba kudukora. Urora agomba gukina ahangaha kabisa imbere ya. Urora agomba kudukinira ahangaha twese tukabibona ko twaryohewe. Natwereka umuntu iyo umugore yakwanze, iyo umusheri yakwanze ukuntu uba wifashe, ukuntu uba umerewe. Sawa. Buyari wenge unukuzimbi. Kasabi buyari wenge y'umurego yanzekwa. Ni kwandi ko hatawarage mugoro. Ugataranje ukamukohora. Umvaru none yumukoze cagu arataranga kagavuti homva. Umvaru none wena ugataranga kagavuti hakoreseraje itego onhoho howe ugataranga ikumurabwa inenye ukaburabwa sedgorasha sibaranga intoki nazeko siba wengeye base imbaziba muri mvakozane turumva cyane cyane. Reka mbavugiraho gatoya ubundi njyewe mvuga indimi zitandukanye. Ayitonze. Kubizi icyunzwe satira. No mugabo aranyemeje ku rurimi. Uyu mugabo wowe uzi iki rero? Njyewe ndi mu diaspora. Diaspora. Sibyo? Mu diaspora rero njyewe turi mu kishimba ntuzi cyane. Ya. Amwalabo turi. Ariko ubutaha ndashaka kubazana mu karushanwa. Ndashaka ko muzagaruka hano muje kurushanwa kubyina. Kubyina? Atu cyo twabigukora cyane bisi birarenze. Ibyo tugomba kubikora ahubwo studio igashyi gacanamo umuriro tugamaga kizimya myoto bakaza bakawuzimya. Ko twe turabyina hagashyi. Mujye kwishyura inzu. Nje nakwishura inzu ahubwo ubyumvise nabi baravuze ngo tukwishura inzu. Ose singimi aja. Si ngimesenjo. Ko nta nzu ugera muri Kigali bakwishyura inzu ukodesha wowe. Ariko gute umuntu utavuga n'ikinyarwanda uvuga ngo nanze agira i Kigali? Wowe kandi njye ndi mu diaspora, njye mba nyifite hano hanze. Umusidibora? Oya, si njye ndwaye Ebola. None se uvuze ngo umusidibora? Ndavuze mu diaspora. Umusadibora? Biva do kubyumva. Ubundi ni ukuvuga ngo uyu muntu nubwo umureba gutya nta nubwo yanashobora no kubyina rwose, nta kintu na kimwe ashoboye, ariko ngiye ngukubitiyemo beat hano iwana ndabyina nkasunda, urumva nta hantu ubona rwose, mbese n'uwambaye ijipo agatangira kuyikuramo akavuga ati reka negere karambitse kabisa, ubu ngubu abigeze ubu nanjye yandambika. Yego ko yewe ngo akashayi kumari ubaragira nkajyare muri shuti mu Buhinde mvuye ejo bundi. Retse kumwumva kuri radiyo cyangwa kumva bamo shyiraho parire twumve mwagiye mugabanya imitwe. Reka shyiraho parire twumve njye gushyirireho. Ahubwo se harimo n'urufunguzo. Ubasha kunyama ishuti akashayi kumari ngo Krishna ngo ari kunshaka. Wowe urareba nk'ikibuno kidaheshe gute uvuga ngo baragushaka n'isura nziza ufite, ariko reba umusore mwiza nkanjye ufite ubwanwa ureba neza nk'inyana, ahubwo se ko munamundeba mugatangira kundeba neza. Cyera nk'urwo rwa mu gitondo rw'umukara ngo arareba neza, aho usanga agasore keza nkanjye k'akanyarwanda ka diaspora agatoto papa wanjye. Kare sedwo wengi bwo nibyo byo nkunabyerana kubeka irimo kugavu ngo ho uri zamwe kushandu baru munguhu zamwe utefu farevu zizemezane ubare ngo mundihi tegu watarangi kugavu ngo weho ngo howe ngo utefu zabwe undi mwayigi mugavinu bibabare bitababare mukabirashe kurundeho. Ubwo si byo ni ibi n'abadukurikiye baguseke. Urumva icyo ni ikirimi mba nazanye gishyashya. Abagabo hano rero nk'uko mubona muri studio, abagabo batonganye mu ndimi turumirwa, ubasha kuba wakigira hepfo. Mbega ikirimi we. Abatumirwa bacu rero urabona bari guhatana nyine mu bintu by'indimi barushanwa. Ariko muratonganye ndumirwa mu ndimi nazi iyo zavuye. Wumvise ururimi nzaniye? Siko ururimi barwita. Ongera usubiremo ubwo uvuze. Urwo rurimi rwanjye mbuvuze. Nabanza avuga icyo yari avuze. Wajya wambwiraga ngo ubundi iki kirimi cyavuye kure cyane, nta munyarwanda wapfa kugisangana, nanjye cyarabayobeye kuko ariko batu icyo ni ikindi kirimi. Noneho ikirimi cyiza cya original gabanya. Iyi ni imiyaga inkuba ntizirakubita ngo n'imvura imanuke kubera iki wijugunya, ahubwo hari hepfo hajya aba bodyguard kuko ikindi ngiye kuvuga. Umuryango wa studio urafunguye? Oya, harafunze, zifunze ku buryo tutasakuriza izo ndimi baba ziretse. Ahubwo wihangana utarinya mu ipantaro kuko ikirimi ngiye kuvuga kirarenze. Wanaje nibindetse kuko ndakuzi waje, ariko ndabizi mu kanya twavuye hara uri muri shyira mu ishashi. Cyokora bagucunge bidahita muri CBBO y'abandi. CBBO bayikoropa. Ubundi ni ukuvuga ngo njyewe nshobora no gusenga cyangwa nkanaririmba indirimbo mu kindi kirimi bitewe n'amahanga nagiyemo. Nuri kukwinama sedwo kushabe ni haki. Ubu ngo sedwo wenge narayeka nabakumura nyome seyo tanyarashe no kukinziga. Abadukurikiranye ko numva ibyo birimi byawe bari kwijujuta ngo nago abadukurikiranye babyumva nyine bitewe n'ubuturage mufite. Ubundi banyitiranije reka nkuremo agapfukamunwa. Ubundi n'abatanzi abanze bambonere genda twikina abaranzi. Wigeze kumva umuntu bita general? Shaka kurya usa nabi koko niyo mpamvu wari wihisha amaso, kurya usa nabi. General ubu ngiye gusaba akantu kamwe no mugabo. Nabonye ari gukina muri nuza muri ni filimi y'uruhererekane yitwa Mani General. Munyibutse. Mani General hadi. Bayita umwana wa general. Kirazira kumenyera umwana wa general. Ubundi nabonye ahakina akava abadukurikiranye ahora yikinamo yambaye utu tuntu. Ubugira ngo abagira atabasereye nyine ibisoni bikamwica kuri kamera agaturika agaseka mukabibona. Ugiye kwigira seri hano muri studio n'abadukurikiranye babireba kabisa. Sinjya seka kabisa. Buri cyumba cyose ndagusumva. Urebe umurongo ukina wakinnyemo uri seri usubiremo amagambo wavuze kabisa. Muri general buri ubwo reka rero burubwa ngubwire. Episode no bizimaze no kuba nyishire gasi nta nubwo nyizibuka. Ni ukuvuga ngo episode ya kangahera, episode ya 2 muri general rwose nakinye ndi seriye, wumve ngo nari ndi seriye bikomeye cyane. Dukiniramo ku kantu nyine wakinye iyo seriye, kantu nakinye ndi seriye. Erega mu rutwe rwacuritse hari ahantu nabonye, wakinnye wicaye muri salo. Iyo ni iya mbere. Hari ahantu nabonye wakinnye bakuzanira umuntu uba waragukwebye. Kuriya kuntu uvuga uri seriye yongera ubisubiremo. Kuriya kuntu mvuga ndi seriye. Ureba hariya muri kamera n'abadukurikirana babibona. Ntabwo wampa rinete? Oya, rinete zikize kandi nshaka kukureba ko ubikora nta rinete. Sawa. Ndabivuze ndasura, munyihanganire muri CDD. Mufungura amadirishya ya CDD. Mufungura amadirishya we musuzu urancitse kandi nuka kubi n'ibijumba naje ndi, ariko munyihanganire. Ubundi nuko uzi ko nanjye nukiye we. Nta gapfukamunwa mwagenda nyine. Gapfukamunwa nabanza ngiye nakaza. Reka ngo amazi bigende. Uwo mureko se kandi ugendanye uteka. We ntago ari umureko. Oya, wetonze. Uretse mbanze mbivuge. Ariko we ikintu cya gipeti cyangwa ibyo munzaniye nanone uki kijyane mu nzu ndahita nza nkwereke. Nuko ngo urabona ko ngiye rwose mba nateguye nukuri nta bintu byawe wateguye. Nawe ugiye kudukinira akantu kamwe rero nabonye kinamo ukuntu. Akahe? Hari ukuntu umenaho umuntu amazi ugahita wivugisha. Njyewe se njyega ahantu hose ndi umupape mwiza. Ariko se ugiye gutanga uruhara rwanjye rugaragara. Agatwe nk'ak'inyoni kagiye hanze byose mbishyize hanze. Byose ubishyize hanze ubundi uhita unimanukira. Ngaho okay, abadukurikiranye babibone. Ko uri seriye by the. Ndi seriye? Ukureba hara muri kamera ariko. Ni ukuvuga ngo ngiyewe. Kariya kajama baba bakantumye ngo ngende mbanze nese neza. Ko niba kagize gate kashinze umurizo. Oya nanjye mwangambaniye bikore nk'uko wabikoze. Agiye kubikora n'ubundi bikore. Ongera usubire mu magambo n'ubije uvuga ati niba ngo ari ngo guziko kaka niki niki. Niki nyine. Izo ngofero ariko mishuru urwo rwanjye. Oya ongana n'urudegede uraruhisha mu biki. Ibyo ngibyo ntabwo tubikeneye. Ndikusha. Agera umva mbivuge ndi serious we, bivuge ndi serious. Ajya nyibutsa. Utambwira ngo ugiye gukotora hano imbere y'abantu. Ngo nguki? Oya wa mugabo nta talent. Nahita niruka. Talent irahari cyane. Gusa ubu naratarutse cyane. Ni ukuvuga ngo tara nyine. Narakabwiye ngo. Ni wowe wipfishije. Reka nze mbanze ndebe neza. Niyo wapfuye. Karitasi mandazi babrone abukize ngo gocho pumbafu. Tamena amazi ngiye mbona kahise kazuka. Kari kipfishije abantu. Amagambo uvuze rero. Amagambo uvuze na umva nta na rimwe ririmo. Njyewe ubwo warebye nabi. Umva amagambo uvuze kabisa sinzi birakaze. Amagambo rero bagiye. Nakati we Karitasi mandazi Babiloni nyongoro koto bumba. Ureba hara muri kamera ariko kubimbwira uri kuntonganya ngashaka no kwirukanka wana. Oya niko nayo ndi gutonganya. We Karitasi mandazi Babiloni kabucyuti nyongoro koto bumba. Imana yamaje wowe uri bwiza gapfa imbere ya post we. We nari nkishe kahise kibiza gatakazuka. Kandi ngo arare mu nzira zo gupfa. Yewe ntagukabuga tubyuka wa. Shaka bisa umva murahatwitse. Murahatwitse kabisa. Abagomba kunyambika rinete ngende general nahabara. Mwambika arasa n'abatadutera n'umwaka. Yego rusura. Wagira ngo abyuka karaba ngo ndoro akisiga. Ariko se shawe ndavuga ngo isura warebe iyo sura yawe warebe ufite agasura gahoze igikoma ubundi VP zawe. Reba wagira ngo abyuka karaba abyuka karaba ngo ndoro akisiga siraje. Ahubwo waruze n'ikindi. Habaye dore ndayagusize twose. Oya ibyo ni ugushaka gusa. Oya nagaruka reba rwose zirimo ziramutondagira. Urabona umuntu wakubitiye muri studio nanamusuye ngewe. Nge nahita nkurya roho na brage mushonje. Mwitonze. Reba iyo mwitonze. Abadukurikiranye rero nkuko babibona abagabo hano nabatumiye ariko ndabona bashaka gukubitana amangumi hano muri studio kandi ntago nishoboreye. Aba bagabo ubundi njyewe ngize umujinya mwinshi pfuka ijisho kuko nkomeje kukureba mbita nkukura ahubwo ritayivamo irakaye yarakaye iratakara ritari takara hasi uriya muvuga asa nkagendanye ikiyiko atari yoza ikiyiko gatari. Agahita yisubizamo ngo akabijomba igasubiramo. Iryo ni ihohoterwa rishingiye muri CBBO rwose, ibi ntabwo nabyemera. Reka reka tugane ku musozo. Tugana ku musozo rata. Banze nkwe. Shaka urya uru ruzingo wishwe n'amazi. Aho nk'umureko yimanukira nk'uko umugabo hano nawe. Njye ntabwo manuka. Njye natwika nkahita nitambikira. Kuko abamanuka babaye benshi. Njye mpita nambika rwose. No mu bazamuka sindimo. Niyo mpamvu babaye buzuyo nabya. Ariko reba akaboko mbafite. Mana we buzoyo. Koraho buhoro utagwa hasi. Bari barambwiye ko ushaje ndabihakana. Bari barambwiye ko ushaje ndabihakana. Ashaje nk'ivanjiri. Ashaje nk'ivanjiri n'agatifu. Igisiga wavukiye rimwe kigenda amanuka gusa. Azamuka ari cyagenda. Oya mu bigaragara ubundi banze mbabwire. Njyewe bite ndihinduranya. Mu gitondo dushobora guhura ugasanga nabaye umubebe. Ahubwo ikibazo tutazahura mukantoragura mukanshira mu mugongo nkagusebya ngeze iwawe. Yo ni corona. Icyo kintu ubwo urakimize. Urumva icyo kintu ngo hubu. Akaba abagabo ngubu. Aramutse agikire ntabwo yavana muri CBB. Bamuheka kiriya kiramuramiye. Ubu ngubu gise kigenda giriture ngo hubu. Ariko babegeranye ubundi n'abahagaze hagati ubundi cyangwa ijisho nkabasiga muri studio sinasanga mwicaye. Wasanga nakishe ngiye. Wasanga nakarambirwa atarwa. Ariko koko mwakicana koko. Reka burya nuko tuba turi hano turi inshuti bikomeye cyane nta nubwo twanacirana mu maso. Wallahi ndakubwira. Nuko tuba twikiye abanze hashye. Izaba rirenge tuba turi. Mugira ngo mususurutse abadukurikira. Tugira ngo dususurutse abadukurikira. Reka tugane ku musozo w'iki kiganiro rero abatumirwa bacu tubakubita ama big up. Kubita mu kiganza cy'umusitari. Ngiye ndizamukira. Uracyari kuzamuka nibwo ugitera imbere. Gira akantu usiga ubwiye abantu hari abadukurikiranye wawe. Abantu songo bafite kawunga bari ume mwana ko nabuze n'akawunga nimugoroba. Sinakubwiye cya kintu akoroye kigahagama. Yakire kura nukuri ntabwo ari kuva muri CBB. Ahubwo ubu ngubu wasanga amaze nk'iminsi ngaha atarya. Wasanga rwitse mu nda. Ruvuga ngo ruraruna ahantu ruguye. Ahantu ruguye rushobora kumutunga nk'iminsi ibiri. Kuko ntago ajya arya kuko icyo kurya nacyo. Atangiye guha muri CBB ngo akawunga. Yego. Twaba dusigaranye umugabo umwe hano rero ari we Karambitsi. Yego rwose nkuko mubibona. Gira akantu kamubwira abadukurikiranye turabasezeraho. Ngewe buri ubwo ngewe Karambitsi rero akesha ariko ntabwo njya nkunda gusezera mu Kinyarwanda sinzi impamvu. Sezera mu kihe kirimi? Sezera mu kirimi bita igishikadiwu. Muri igishikadiwu n'ikivagadiri nicyo bita uzikinyibu byose ni kimwe. Ubu sedwa hano bamuri kutukurira kahonga muri CBBO sedwa. Icyo mbayebwe ko ni buri hegise cyo mu mbago jya kumutuna bahahonga tuzemezane wenge bahatanye karatsimbi akora nk'abandi mwe kuno mutabisarati ryahowe muri CBB bakwindeta. Ibyo bintu bya ntabwo muri studio bakwita nde? Muri studio banyita tano nk'ibisanzwe. Okay ndabizi burugo bamwe dore mwari mutangiye kurakara muvuga turamuhinda atangiye kutubwira ikirimi tutazi rwose. Okay ni byiza cyane abadukurikiye mujye mwibuka gukana numvaga bavuga ngo ni subscribe ni subscribe aho nyine ubwo ababizi neza baze kungosora. Mujye mwibuka mukandeho munashya yaringe munatere comment ariko noneho mujye munadukurikirana. Link ajya bavuga link ni rimbi. Link. Kujya kuri YouTube yacu kandi si yacu TV kandi si yacu ugasigamo akanyu ugakanda tanava ibyo birahagije. Noneho ubwo ni byiza cyane mukomeze mudukurikire. Noneho hari akandi kantu mutarabona. Mujye kuri CBB mujye kuri YouTube yacu isano imva ngisano isi yacu TV murasanga n'ijambo ry'Imana rigasibyo gusa rifata ku mutima pani rifata ku kibuno kagufata ku mutima ukumva uguwe neza ukumva umerewe neza. Oh hallelujah. Turi kumwe rero nk'ibisanzwe twari kumwe na Tano banyitara Jiburohite papa payo GG OG icyamamara ariko ningaruka muzangurira amazi cyangwa muzanzanira igikoma nabirenze igikoma cy'igisheshanyo rwose ndagikunda. Nkuko mubibona rero ikiganiro twari turi kumwe n'abatumirwa bagira muri babiri Satira na no bita Karambitsi. Nanjye rero twari kumwe mu kiganiro Tano nk'ibisanzwe ikiganiro nakagaruka basezera nyine uriya mugabo numvise avuga ngo niwe mugabo w'inzobe niwe mugabo w'inzobe cyane mu Rwanda tuzongera tumutumira ariwe Karambitsi. Ciao ciao. Dutumuke tuzamuke.